byasaba kwitonda ugatekereza cyane ariko hari abakinnyi nanone mu maso yawe nka batanu utabura kuvuga umunyafurika cyangwa se cyakubandika ahubwo ukaza kugira umuntu yakwitonda akabikora neza ariko hari abakinnyi bakuza mu 11 abo ba Messi ba Mbappe Amrabat wacu umunyafurika Fedeja trois endo muzamo kashiraho Martinez byabafashije barashaka umuntu yakwitonda akabikora neza kuko mu competition yarangiye bamugani buri wese bafite abatekereza ukabyumva muri rusange kugira ngo aba 11 beza ariko reka ko bu Faransa na Argentine bakwiganza ntago wabibeshye birashoboka babonye bakinyimo batatu uri Rwanda ntago byaba ari bibi ko turi kuvuga 11 ngira ngo imyanya ibishakishwa cyane ndagenda nandika ngeze kuri 7 David wo mu mutwe ufitemo banga aya hari abaza ko kanya niyo buri muntu yandika uzabizi ko bataburamo wabahurizo nk'abo batanu batandatu buryo imyanya yindi sigara urwana kuko wenda bataji nk'ini sigaye cyangwa 5 urumva ariko nta muntu numwe waza gukumveka ko ari umuzamu urusha Martinez nta muntu numwe waza gukumveka kano kanya yuko hari umukinnyi wagize igikombe cyiza cy'isi kurusha Amrabat mururi ya mwanya arimo ntabwo wabura gushyiramo Kylian Mbappe n'amateka ye ntabwo wabura gushyira ibyo yakoze Messi Lionel Messi urumva harimo abakinnyi bagiye bakora akazi ku buryo uvuga uti harimo abakinnyi nka 5 ushobora kunoma abandi wagendamo badiskita ugenda wibuka ko igikombe cy'isi n'imikino myinshi nibyo bagiye bakora uri wese agira shoze attention harimo nabona agiye mbona benshi bahurije nko kuri Livakovic bati Croatia yageze ku mwanya wa gatatu kubera Livakovic nibyo Argentina yaramwe expose ariko nawe yarakoze yibonye ibinyamakuru nda nka bingahe bikomeye nabyo byamutekerejeho ariko urundi ruhande umuntu aho gatatu subwo wamushyiramo gutugasiga Martinez Emiliano Martinez ubundi kipe y'isi cyangwa ikipe irushanwe yose turunwa usanga abageze finali n'ama demi finali bagira izo chance kuko baba barakinnye iyo mikino mubabona neze waba mwiza gute nyuma y'imikino 2 cyangwa 3 undi yakinyirindwe imwe yakinyirindwe bigoye kugira ngo so nako kantu ko nyine nk'ubwo ngubwo nk'uwo muzamushaho no gusanga ari na mwiza no kurusha uyu nguye ariko kubera ko undi ni umufinaliste cyo nacyo giha agaciro ke ese ngushize ku munzani mubaza mubaba beza batatu ku isi Manuel niwe ntakirimo ako yakinye imikino 3 niho anamwibuka. Ehe kandi mukora ko ari umukinyi. Ntabwo yahita bimuha chance rero zamo ngaho. Uzi CD abanye ngiwe nabanditse. Nize gutashizemo Dembuzi. Mugumane. Koromani. Koromani ni. Gina mugira umuzamu wa Argentine umuzamu wirushanwa. Mhm. Ushaka ko umuntu azajya ahita shyiraho n'amafoto abantu bakamumenya ubu nta foto ya Martinez ufite hafi. Ushaka kuba dukurikiye. Igaba Martinez ni batatu. Oya Martinez yawe n'uyu. Uyu niwe Martinez. Uyu niwe tubara. Kazadis. Ntazwi wamubyeze umubona se muri biriya bintu. Ibintu ko yabiri mu Kazadis. Martinez ni umwe. Argentine ufite Martinez umwe abandi ni Kazadis na wawundi wawe. Ubuvuze Martinez wa Argentine. Martinez uvuze Martinez wa Argentine. Wari bose arabagaritse. Iyo tuvuze Martinez muri Argentine wumva nde? Kazadis. Amarangamutima ku ruhande. Eh Martinez umuzamu. Yego. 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 Aho ni sawa. Umuzamu ni Martinez. Ndaguma ni rya kazi. Nyinyima iburyo cyangwa defense y'abantu bane nabara. Umunyamaroc Ashraf Hakimi. Umukorwate Guardiola wa Leipzig. Wa Musk. Muri central. Agafatanya n'undi mugabo wantunguye muri kino gikombe cy'isi. Bese ko muri Champions League namubonye umwaka ushize nkatungurwa yitwa Nicolas Otamendi. Akinge Coupe du Monde ikomeye. Niwe le patron de la défense. Ibumoso yatangiye ari pia abantu bategereza ko ishobora kuba yoroshye bamushinja ko ari igikarani. Akunya akora akazi ariko
Theo Hernandez kubera na aporo yo offensif na prefera ko rewe nashiramo nubwo bingoye hagati ya kunya nawe jiromfata je prefere Hernandez fashe Theo Hernandez David yavuze ati ntago bavuga igikombe cy'isi wibagirwemo umuntu witwa Amrabat nyamaroko bunageze mu kibuga hagati ngize ku Diamond yatangaga Vone de G iteye ubwoba ku ikipe y'igihugu ya Maroc buriya ni mikino ibiri ya nyuma Dede yaramuvumbuye mushinga jiru imvure sentinelle kabisa akora akazi numukinnyi simuhi gihe sinamushyiramo hano mugiye mu ikipe y'umwaka uko yahawe igihembo cyangwa ya ku Diamond ariko kuva bamwintroduce kuri match ya kabiri yabaye umukinnyi wafashije Argentine Enzo Fernandez natekerezaga kuri Jude Bellingham umukinnyi mwiza cyane Unai umukinnyi mwiza cyane ariko uyu mwana Enzo Fernandez pe yagize uruhare rukomeye muri sixes z'ikipe y'igihugu Argentine imbere ye nkashyira umuntu witwa Griezmann u Faransa byo bibazo wenda nibyo wamuvugaho nibindi uko yaje muri Coupe du Monde dutekereza ko atameze neza muri Atletico Madrid France franchement para iri kuri finali kubera ko harimo akabokoke uyu musore ikipe ya Atletico Madrid de Griezmann yagize Coupe du Monde nziza cyane nubwo finali yaje gupasa kota ariko ntabwo iri ya minota ngiye namukuraho ko yakoze akazi gakomeye muri Equipe de France kuri Lore tutari tumaze iminsi tumumenyereyemo cyane kugasaga ngo yaramaze imyaka yarabaye umwataka imbere nafata uruhande rumwe nkarucishaho Kylian Mbappé nta commentaire nkeneye kuzishyiraho nkashyira Lionel Messi ndetse na rutahizamu Julian Alvarez ikipe ya Man City akusi ikipe FIFA yashizeho ubundi sinzi iyo ni ikipe FIFA yashizeho aba bakinnyi 11 ku bwanje ikipe ya FIFA bari bayitangaza sinzi ana yusomye ni 11 nabo ngabo nabonye ya FIFA yashizeho sinzi niba bari bayitangaza ariko aba bakinnyi 11 harimo abandi wagenda uha reconnaissance Luka Modric igikombe cy'isi cye cya nyuma ugize mikino myiza Unai harimo umwana muto buretse ko nabo bagiye kare Bukayo Saka wakinnye neza ariko ngiye ku bwanjye abandi bo 11 mbona ko bakoze ekipe nimwe mu bakonsulta wa ESPN nabonye bakoze nk'iyo ngiyo neza kabisa bakoze Jude Bellingham amushyize FIFA oya Jude Bellingham murabo namushyizemo umusimbuje nde namushyizemo namusimbuje Enzo Fernandez namutekerejeho yavuye atashye kare muri kimwe cy'akana ari kuri ya mwana mikino ye itanu yakinnye yakinnye neza pe yagize ko byimondo ngiye namusinge hagati abanje ni Muza Martinez nkabarakima iburyo nkabarati Hernandez nkabana Gvardiol na Otamendi mu mutima ba myugariro nkabara Amrabat Enzo Fernandez Griezmann Kylian Mbappé Lionel Messi na Julian Alvarez jewe ekipe yawe turayihuje sibyo mu kinyumwe do preference njewe imbere kuri Alvarez na Shiramu Olivier Giroud Olivier Giroud yagiye agaragaza ko ari umukinnyi ushobora gufasha Equipe de France. Mbappé yari wenyine ariko kumva ko hari undi rutahizamufasha Olivier Giroud na reconnaissance no kujya muri Mondial akesaga yiboka Didier Deschamps akagera kuri finale ku myaka 30 ningahe Mondial ye ya nyuma iyo equipe twayihuza jana kwijana ariko kuri Alvarez ngashiramo Olivier Giroud. Okay. Ubwo abantu bagiye no ku mbuga nkoranyambaga zacu baze kupanga iyabo buri muntu apangiye are agendeye ku byo yabonye uko abyumva yaba Instagram Twitter hose rero rwose Samira araza kudufasha muri rusange kugira ngo abantu kuko twarakireba ikintu gikombe cy'isi buri muntu aba afite umukinnyi wamuciyemo David wirengagije waguciyeho ni iki kuko wagize finali aba yaragize finali ni ukuvuga ngo ko bakinnyi batatu ekipe Jali kavuze ko bakinnyi batatu burya niho uri busange deba ndavuga ko wari wese wakurikiranye igikombe cy'isi kuri Enzo Fernandez
kuri rutahizamu Alvarez no kuri no kuri Griezmann abandi bose umunani wa ushatse kubasimbuza ubwo abufite ikindi ushaka ariko abo ngabo wabagiraho Deba nabandi bakazana babo bati ariko runaka Modric ndabona abandi bati Jude Bellingham ndabona hano yajyamo nkuko uvuze uti Jiru ndabona yajyamo hano urebe hamwe nabo naho abandi umunani bose sinzi niba hari umu right back wazi imbere ya Hakimi sinzi niba hari aba defense ruvuzo Tamendi yakoze igikombe cy'isi kidasanzwe muzamu nuwo mu left back kabisa naye ndabyumva ya Amrabat ntashidikanyeho Messi Mbappe so izo ntuze eshatu she nizo wasigira abadebata bose ku debata bavuga batari ko ndabona runaka wenda yajya muso nibyo na ni ibi bintu kereka byajemo nka ikise nk'ama statistique wenda yaba afite imibare nyayo umuntu akareba naho ubundi nta biranagoye k'abantu bahuza ijana ku ijana cyane zanasanga arimo nka umunani uhita ubona ko nkanjye mahuza nabo cyangwa n'icyenda bashobora guhura ije umunani bari ibyo ngibyo umunani buryo usanga rero ariko murya nka batatu umwe yakubwira undi nakubwira undi uhisegera abantu bakana debata nta kibazo ya ubwo abantu bagiye no kumbuga nkoranyambaga zacu ba debate batubwire uko babonye bakibonye kino gikombe cy'isi muri rusange. So ndibaza ibindi by'igikombe cy'isi twaba tubihagarikiye hafi dushimira abantu benshi mu by'ukuri twabanye n'abantu benshi muri ino mikino y'igikombe cy'isi abafatanyabikorwa yabo twari dusanganywe Jean-Luc hari abashya batu Johnny.